ndagushuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, mwene data mushiki wacu udukurikira aho waba uri hose hirya no hino ku isi, mu bihugu byacu bya Afrika cyangwa se hanze. Turagushuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, wakire iyo ndamukanyo. Kandi tukubwira ngo iyi ni Bibiliya TV, ni ahantu ushobora gukura amasomo ya Bibiliya wakwizera kandi akagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Dukwiye kumenya igitabo cy'Imana yacu. Hanyuma rero igitabo cya Zekariya. Zekariya ni umwe mu bahanuzi batoya. Hanyuma rero izina Zekariya risobanura ngo Uwiteka aribuka, the Lord remembers. Hanyuma rero intego igaruka mu gitabo cya Zekariya ni ukurangiza kubaka urusengero n'amasezerano yerekeranye na Mesiya. Kurangiza kubaka urusengero n'amasezerano yerekeranye na Mesiya niyo ntego. Umwanditsi w'igitabo cya Zekariya ni ukuvuga ngo Zekariya igice cya mbere umurongo wa mbere, hagaragaza ko iki gitabo cyanditswe na Zekariya mwene Berekiya mwene Ido, bityo kitiriwe izina ry'umwanditsi wacyo. Itariki iki gitabo cyandikiweho, igitabo cya Zekariya cyanditswe mu byiciro bibiri hagati ya 520 na 470, nibwo iki gitabo cyanditswe. Impamvu cyanditswe rero, Zekariya atsindagira rwose ko Imana yakoresheje ubuhanuzi bwe mu kwigisha kwihanganira ibigeragezo cyangwa se no kwihanangiriza no gukosora ubwoko bwayo. Zekariya atsindagira rwose ko Imana yakoresheje ubuhanuzi bwe mu kwigisha, asaba kandi nanone abantu be kwihanganira ibigeragezo. Hanyuma nanone ariko yanakoresheje kino gitabo yihanangiriza ikosora ubwoko bwayo. Nyamara ariko bizi by'amatwi ngo batumve imbuzi, ibyaha byabo byabazaniye igihano. Iki gitabo nanone gitanga ibihamya yuko ubuhanuzi nabwo bushobora kuvangirwa. Amateka agaragaza ko mu gihe cye ubuhanuzi bwe bwateshejwe agaciro cyane, mu gihe cyakurikiyeho gihuza amasezerano yombi ya Bibiliya, aho nta jwi ry'Imana ryumvikanaga mu isi. Ni ukuvuga nyuma y'igihe cya Zekariya hahanuye Maraki, actually bahanuriye mu gihe kimwe. Nyuma yaho rero hanyuma habayeho imyaka 400 yo guceceka cyangwa se 400 de silence. Imirongo fatizo iri muri kino gitabo, Zekariya igice cya mbere umurongo wa gatatu, nicyo gituma uzababwira uti Uwiteka Nyiringabo aravuga ati nimungarukire nanjye nzabagarukira, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Zekariya igice cya 7 umurongo wa 13, maze kuko yaranguruye banga kumva niko bizaba, bazarangurura nanjye nange kumva, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Zekariya igice cya 9 umurongo wa 9, nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni we, rangurura wa mukobwa w'i Yerusalemu we, dore umwami wawe ajaha ahuri, niwe mukiranutsi kandi azanye agakiza, yicishije bugufi agendera ku ndogobe ndetse no ku cyana cyayo. Zekariya igice cya 13 umurongo wa 9, kandi icyo gice cya 3 nzakinyuza mu muriro, mbatunganye nk'uko umuntu atunganya ifeza, nzabagerageza nk'uko bagerageza izahabu, bazambaza izina ryanjye nanjye nzabumvira, nzabita abantu banjye nabo bazavuga bati Uwiteka niwe Mana yacu. Inshamake y'igitabo. Igitabo cya Zekariya kigisha yuko agakiza gakwiriye kubonwa na bose. Igice cya nyuma kigaragaza uko abantu bo mu mahanga bazajya baza guhimbaza Imana kuko ishaka ko abantu bose bayikurikira. Iyi si yanyigisha ivuga ku bw'agakiza katanzwe buri wese yahise akizwa byikoze ku buryo buri wese akishijwe, ahubwo Bibiliya ivuga ko uwizera wese ari uzakizwa. Zekariya yigishije yuko Imana ari nyembaraga ku isi yiremeye ubwayo. Amayerekwa ye y'ibyagombaga kuzaba bisobanura ko Imana izi neza ibizaba.
Ibi bigaragaza ko mu gihe cyategetswe Imana izashyira iherezo ku bintu byose. Iki bintu byose bibereyeho n'ukumvira Uwiteka. Ubwo Imana izashyira iherezo ku bintu byose, icyo gihe ibintu byose bizumvira Uwiteka, yewe n'ibyaremwe byose bizakurikiza itegeko rye. Ibyagaragazaga ibizaba. Ubuhanuzi bwinshi bwerekeye Mesiya bwanditse mu gitabo cya Zekariya. Guhera ku isezerano ko Mesiya azaza agaturuka muri twe. Zekariya igice cya kabiri umurongo wa 10 kugeza ku wa 12. Byasohoye muri Matayo igice cya mbere umurongo wa 23. Kugeza ku kimenyetso cy'ishami n'ibuye. Zekariya igice cya gatatu umurongo wa 8 kugeza ku wa 9. Na Yesaya igice cya 11 umurongo wa 1. Byasohoye muri Luka ibice 22 umurongo wa 14 kugeza ku wa 18. Kugeza ku kugaruka kwe ubwo abamucumise bazamubona bakamuborogera. Zekariya igice cya 12 umurongo wa 10. Byasohoye muri Yohana igice cya 19 umurongo wa 33 kugeza ku wa 37. Kristo niyo nsanganyamatsiko y'igitabo cya Zekariya. Yesu ni umukiza w'Abisirayeli, umucunguzi utwikirisha ibyaha by'abamwizeye amaraso ye. Zekariya igice cya 13 umurongo wa 1 na Yohana igice cya 2 umurongo wa 7. Ibyo twakwigira muri iki gitabo. Imana itwitezeho kuyiramya dukiranutse kandi ubuzima bwacu bushingiye ku byiringiro tuyifitiye. Inyigisho za Zekariya zitwibutse ko dukwiye kwita ku muhamagaro w'Imana no kugeza ku bantu bo mu mahanga yose n'indimi zose n'imiryango yose n'amoko yose n'imico yose, tukabamenyesha agakiza kabonerwa gusa mu maraso ya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba, wapfiriye ibyaha byacu kugira ngo abibere impongano, kandi ko nitwanga icyo gitambo hazabaho ikindi gitambo, hatazabaho ikindi gitambo cyabasha kutwunga n'Imana. Nta rindi zina munsi y'ijuru umuntu abasha gukirizwamo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo wa 12. Nta gihe rero cyo gutakaza, uyu ni wo munsi w'agakiza. Imana iguhe umugisha kandi weho waruduteze amatwi. Iyi ni Bibiliya TV, wari kumwe na misioneri Kiza Benjamin, naho ubutaha dukomeza n'igitabo cy'umuhanuzi Maraki.